kuva mu gitondo cyo kuri uwa 28 ejo nyine hashize imirwano ikaze yari ikomeje muri gurupema yabwiza muri territoire ya Rutsuru hagati y'ingabo za leta ya Congo n'umutwe wa M23 wanze kuva kwizima utaricara kumeza ibiganiro na president Kisekedi Antoine wabise umutwe w'iterabwoba muri rusange. Abaturage rero bari mu gace k'imirwano bavuga ko inyeshyamba za M23 arizo zagabye igitero zivuye ahitwa Iruvumo muri gurupema yagisigari zinyura mu midugudu ya Nyaruhondo na Bushandaba zishaka guhotera cyangwa se kugota abarwanyi abasirikare ba FARDC bari mu birindiro. Ahagana mu masaha saa 8 za kumanywa humvikanye urusaku rw'intwaro ziremereye hafi y'umusozi wabikona na Mbuzi. Impande zombi ziyambaje intwaro ziremereye ubwo bahanganiraga nyine mu mabanga y'imisozi cyangwa se mu Rift Valleys. Ntabwo muri turiye duce urugamba rwambikanye amakuru avuga ko muri Kabaya na Rumangabo hagenzurwa n'ingabo za leta n'abaturage bakaba bari mu mirimo yabo rwose ngo nta n'icyozo bari bafite cyane. So abaturiye cyangwa se batuye muri gurupema na Mugenga Bweza Bugina na Tanda kuva mu gitondo ejo bakomeje guhunga berekeza mu duce twa Kako Bibare ndetse na Karengera mu birometero 15 uvuye muri gurupema na Mugenga hagati ya Goma na Rutsuru. So ingabo za MONUSCO zasutswe hafi y'uduce tw'imirwano mu rwego rwo gutera ingabo za FARDC isu gutera ingabo mu bitugu. Ingabo za FARDC zisumbirijwe cyane na M23 muri rusange. So iminsi ine irihiritse rero ku mirongo y'urugamba impande zombi zirasana umusubirizo nta gahenge. Si imirwano ikaze rero ikomeje guhuza impande zombi igaragaza ko amahoro anyuze mu kurasana ari inzozi zitazapfa zigezweho vuba mu burasirazuba bw'igihugu cya Congo. Si ubuyobozi bwa M23 bunyuze mu muvugizi wanyu bamwita Major General Willy Ngoma umwe mu bajenerali bakomeye cyane avuga ko mu gihe leta itaremera gushyira mu bikorwa amasezerano bagiranye bazarwana kugeza mu gisirikare kugeza ku munsi wa nyuma bazarwana n'igisirikare cyangwa kugeza mu munsi wa nyuma. Major General Wingoma aherutse gutangaza ko M23 ifite ingufu zihagije zo gutsinda ingabo za leta za Congo za FARDC. Nta mubare w'izi nyeshyamba uzwi cyangwa se ingabo za M23 uzwi gusa mu gihe zimaze zihuye cyangwa se zuwuye imirwano zagaragaje ko zikomeye cyane haba mu buryo bw'imirwanire ndetse n'ibikoresho bitandukanye. M23 kandi ikomeje kugenzura uduce yamaze gufata harimo n'umupaka wa Bunagana aho yashyizeho kandi amabwiriza mu duce iyobora aho abaturage bakomeje ibikorwa byabo rwose nko guhinga gucuruza n'ibindi bitandukanye kandi nta nkomyi cyangwa se nta kibazo bagira. So uyu mutwe uhakana wivuye inyuma ibirego ukomeje kwegekwaho na leta ya Congo na societe civile bivuga ko uhohotera abana n'abagore mu duce wigaruriye. So ibi birego rero M23 ivuga ko ari propaganda yamamazwa na bimwe mu binyamakuru biri ku ruhande rwa leta mu rwego rwo kubasiga isura mbi muri rusange. Ariko nkibaza kubera iki ari nabyo abantu benshi bibaza kubera iki izi societe civile zo muri Congo cyangwa se bariya batanga raporo muri woni batagenda bakore iperereza bashakishe barebe bavuga ati koko ahantu wenda M23 yafashe abantu barahinga abantu bakora ubucuruzi bwabo nta kibazo abantu bacungiye umutekano ku mupaka wabonaga n'abantu baratambuka nta kibazo bafite ese ingabo za M23 zirababangamira hanyuma bakabona kuza guhaye ibitangazamakuru bikanika impamvu ibi ngibi ejo ubundi twabonye raporo ikomeye cyane yakozwe na umuryango w'abibumbye
urumva aho impuguke zabuze ibimenyetso by'uko M23 byibura yabifashwa no Rwanda byagenze bite n'umuryango w'ibumbye watangaje ko kugeza ubu akanama gahuriweho gashinzwe gukurikirana ibibazo bihuza imipaka EGVM katarabona ibimenyetso ikimenyetso n'iki na kimwe gihamya ko hari igihugu cy'amahanga cyaba cyaragize uruhare mu kubura imirwano ku mutwe wa M23 ndetse no kushyigikira nk'uko abayobozi ba Congo cyangwa se ibinyamakuru bimwe bitandukanye Leta ya Congo bibitangaza muri rusange. So raporo nshya y'impuguke za Loni ku kibazo cy'umutekano muke muri RDC isa n'ivuguruza amakuru amaze iminsi atangazwa na Repubulika na Demokarasi ya Congo ko M23 iterwa inkunga n'u Rwanda. So ni ibirego rero Leta ya Congo yongeye kubyutsa ubwo umutwe wa M23 wongeraga kubura imirwano. So iyi raporo nshya rero ya Loni ivuga ko n'iperereza inzobere zayo zakoze zasanze kuri imirwano n'ibitero biheruka bya M23 byabembereye no kudashyirwa mu bikorwa kw'amasezerano y'amahoro yo kwa 12 kuboza muri 2013. So iyi raporo ikomeza ivuga ko nyuma umutwe wa M23 wakomeje kugirana ibiganiro na guverinoma ya Congo ariko muri nsiri muri 2022 biza go hagarara burundu. So ikizere cyatangwaga n'ibi biganiro cyatumye ku itariki 8 rwose ubushyingo muri 2021 M23 isohora itangazo rivuga ko iri mu biganiro na guverinoma ya RDC kandi ko ibyo baganiriye kandi ko ibyo baganiriye n'ubuyobozi bwa Perezida Tshisekedi bitanga ikizere. Iri tangazo warishyize hanze muri 2021 ejobundi ku itariki 8 ugushyingo. So itsinda ryari rihagarariye M23 muri ibi biganiro ryari rigizwe na Benjamin Mbonima, Lawrence Kanyuka na Castro Mbera huko iyi raporo ibigaragaza. Si iyi raporo rero igaragaza ko muri mu gihe M23 yari mu biganiro na Repubulika ya Demokarasi ya Congo itigeze yubura imirwano na rimwe kugeza mu gushyingo muri 2021 ubwo yagabaga igitero ku ngabo za RDC ikica abasirikare ndetse ikiba intwaro imyambaro ya gisirikare ndetse n'ibikoresho by'itumanaho bitandukanye abasirikare bakunze gukoresha cyangwa se ingabo zikunze gukoresha muri rusange. So izi mpuguke rero zikomeza zivuga ko nyuma y'ukwezi gusa M23 yongeye kugaba ibitero kuri FARDC mu gace ka Rutsuru ndetse ibikorwa nk'ibyo bikomeye biba no muri Mutarama muri 2022. Si ibi bitero bya M23 byakomereje mu bindi bice birimo Tsanzu, Gisiza, Ndiza na Runyoni aho M23 ashaka kwigarura muri bumwe muri buce rwose bw'iki gihugu cya Congo muri rusange. So nyuma y'ibi bitero bya M23 byabaye hagati ya Mutarama werurwe 2022 mu bice bitandukanye bya RDC gisirikare cy'isi iki gihugu cyatangiye kuvuga ko uyu mutwe ugizwe n'abasirikare b'u Rwanda bo mu mutwe udasanzwe wa Special Forces. Kuwa 28 werurwe uyu mwaka umuvugizi wa guverinoma wa Kivu y'Amajyaruguru yavuze ko mu ijoro ryo kuwa 27 Gashyantare uyu mwaka M23 ibifashijwemo n'ingabo z'u Rwanda yateye ibirindiro bya FARDC biri Tsanzu na Runyoni. Nubwo guverinoma ya RDC bitangaza cyangwa sitangaza ibi, raporo y'impuguke za Loni igaragaza ko kugeza ubu amakuru atangwa n'akanama gahuriweho gashinzwe gukurikirana ibibazo bihuza imipaka atagaragaza ko hari uruhare ibihugu by'amahanga yaba u Rwanda, Uganda bifite mu kubura imirwano kwa M23. So ibyo kuba u Rwanda cyangwa andi mahanga ashyigikira M23 binanangwa cyangwa se binanamaganwa n'uyu mutwe ubwawo. Mu kiganiro umuvugizi wayo wiri ngoma aherutse kugirana na DCV yavuze ko nta muntu n'umwe ubaha ubufasha ku mirwano bakomeje kugaba hari mu gihugu cya Congo. Ati twirwanaho twibwe ubwacu
yavuze ko intwaro bakoresha muri uru rugamba harimo izo bari barahishe ubwo bahungaga muri 2013 izo bagura n'ingabo za Kongo cyangwa se izo basahura mu mirwano baba barwanye muri rusange so mu kugura intwaro yavuze ko hari nubwo biba ngombwa ko bagurisha inka n'inzu zabo ati twakoze muri guverinoma ati dufite amafaranga ati dutanga byose byacu kuri iki gikorwa cy'ingenzi tugurisha inka zacu inzu zacu imodoka zacu kugira ngo dukunde tubone ibikoresho ati nta gihugu n'iki na kimwe kiduha ibikoresho aganira na Deutsche Welle uyu mugabo yongeye gushimangira ku Rwanda nta mfashanyo na nke ruha umutwe wa M23 ati yewe habe n'urushinyi rwose baduha ati habe n'urushinyi ati cyangwa se ubufasha bwo mu yindi guverinoma ati umuhate wacu ni utuma ibyo dukora bishoboka ati aho turi nta mabuye y'agaciro ahari ngo tugenzure ibyo birombe ati turitanga hari ibijumba hari ibitunguru gusa nta mabuye y'agaciro dufite ati turya ibyo ngibyo tukaryama tukajya ku rugamba tukarwana ati abanyapolitike bafashe bugwati igihugu abafata igihugu nk'ikibuga cyabo ati abaturage bafite ibibazo bitandukanye gereza n'ahantu hari gupfira abantu benshi ati nta mihanda ihari mu burezi nta kigenda mu bitaro nta kigenda nta miti ihari ati hakwimpinduka zikomeye cyane hano mu gihugu cya Kongo ati niyo mpamvu turimo turarwana uyu mugabo avuga ko igihe cyose guverinoma ya Kongo yagaragaza ko ishaka ko ikibazo cyangwa se ibibazo biri mu gihugu bishyirwaho iherezo uyu mutwe witeguye kugirana nayo ibiganiro kandi ugashyigikirwa muri rusange na leta ya Kongo so ngibyo ibyo ari biro biravugwa mu gihugu cya Kongo rero bikuye cyane cyane na speech ya Sultani Makenga ati ndiho kandi ndahomeka ntaho nagiye abavuga ko banyishe cyangwa se napfuye ati mwitonde cyane ati ndacyari ku rugamba so ladies and gentlemen let's back after this track mukomeje kutwumvira ku 107.1 FM hadi nkora mutima dusure no kuri YouTube channel yacu ukore subscribe ibiganira kenshi bijya kuri YouTube channel yacu ukore subscribe kuri inkora mutima Radiant TV dushino abantu bakomeje kubikora rwose imana ibahimigisha myinshi cyane muri rusange